Prime Minister ejo bundi niho nabonye yanditse nabonye kuri Twitter ngira ngo yanditse ikintu cyiza kiri powerful nabonye akantu kuri ibi bimaze iminsi mu gihugu sinabonye umwanya wo kubimubwira narasomye ahantu ku Twitter yanditse ngo ugiriye nabi igihugu wese cyangwa uzayo ugambaniye igihugu cyangwa Prime Minister wabivuze ngo iki ndibuka ariko yavuze ni nkuvuga ngo uhemukira igihugu uhemukira u Rwanda uwo ari we wese ntabwo yabikira aramugaruka ndetse hari umuntu bamubajije amusubiza ngo ariko ngo urashaka kuvuga iki ngo uravuga uriya ejo bundi uherutse gupfa icyo yashakaga uwo bamubazaga atyo yashakaga kuvuga ngo kugira ngo Prime Minister avuge ngo nuwo mvuga noneho undi abihindura avuga ati aha ntimureba bemeye ko nabo ari bo bamwishe Prime Minister again aba clever aramubwira ngo ya ngo ndabwira uwo ari we wese nibyo Prime Minister nanjye ndashaka kubwira uwo ari we wese ibyo Rutayisire yavugaga byabibagirwa icyabavanye mu bucakara ababyibagirwa bigira ingaruka bose bari hanze bidegembye mumva barimo nabo Prime Minister yavugaga bararenzwe bararengwa bibagirwa icyabavanye mu bucakara urareba ejo bundi hanyine birirwa byonyine no kumva mbisubiramo wenda ndumva ari nko kubiha agaciro ntari kwe nko mbi ariko yes kubera kubiganira kubiha ko byikuye kumvikana iyo ubona nari ndiho mbona ubwo njya gusoma ibi byanditswe na Prime Minister nari mvuze narebaga n'ibindi biriho bivugwa nari ndiho mbwira abantu bacu bo muri leta n'abandi narebaga babisubiza njye nta n'ubwo nigeze mbisubiza cyangwa mbivugaho ubu ni bwo bwa mbere ariko nkabona n'abantu bacu bamwe ba oya ntabwo ari twe twabikoze bahakana nibyo ntabwo arimo mwabikoze ariko ubugiye ikibazo cyanjye ahubwo ntimwari mukwiye kuba mubikora ahubwo ntabwo njye nta politeness mfite kuri ibyo ngibyo nta diplomasi nta ahubwo ikitangaza ni ukuba mutabikora ni ukuba abantu bashobora kugambana bakagambanira igihugu cyabagize icyo baje kwiratisha bari cyo all those fellows would have been nothing iyo bitaba iki gihugu cyitaba u Rwanda rwabagize icyo bira u Rwanda rwabagize icyo baje gutuka to abuse yewe nta diplomasi nta
You should have been the ones. Yes, it shouldn't have been somebody else. Should have been the ones to do it. Have go Arumu Bangladesh cyangwa mu Pakistan wabigukorera nk'ibyo Rutayisire yavugaga. Ntabwo ari mu Pakistan, ntabwo ari mu Bangladesh, ntabwo ari umwera uturuza rose wabigukorera, wakurindira igihugu cyawe akaguha amahoro. See you. Kandi ntawe bikwiye gutera ipfunwe. Guharanira icyo cya kindi cyiza twavugaga Imana yaguhaye. Ntawe bikwiye gutera ipfunwe. Abantu baza bakica abana. Muziza magrenade yirirwa aterwa hano mu mujyi, abapolisi barazi bajya gutoragura pieces, ibice by'abana bacitse amaboko cyangwa bagize bate. Kuvuga ngo I have to be apologetic about that. Never. Ibindi ni ukwirwa abantu bavuga bacengana iyi si tubamo nayo turayizi ntabwo ikoresha ukuri abaza kuguhagarara hejuru bagutonganya ngo kuki wakoze biriya in defense of their nations baba bakoze ibiruta biriya southern times murabizi baba bakoze ibiruta biriya inshuro zirenze igihumbi ntabwo ya tragedy navugaga ya makuba navugaga twagize yo mu myifatire mibi yacu ya politiki n'ibindi twagize mu myaka yashize ya genocide ntabwo twakwemera ko byongera bikaba hano at any cost kandi tunazi ko ikica atari amasasu gusa atari imipanga amagambo arica amagambo ubwayo arica ururimi rubi rurica ururimi rubi amagambo mabi ibitekerezo bibi nibyo bituma abantu bafata imbunda bakarasa bafata imihoro bagatema amagambo so nagira ngo rero mbabwire rwose gutatira igihango cy'u Rwanda urabizira gutenguha igihugu kwifuriza abantu inabi birakugaruka ibisigaye is how bikugaruka bite there are many ways uburyo ni bwinshi mwahita mu bwari kandi abanyarwanda rero bakristu bantu b'imana muri hano ikintu kimwe mukwiriye kugira nuko kwemera mugira cyangwa abantu bagira kujye kubaha imbaraga kujye kubaha imbaraga zo gukorera no kurinda ibyiza biva mu bikorwa byawe
uwagira isoni zo kurinda ibyiza by'u Rwanda tugenda tugeraho Imana twifuriza ninde isoni n'iziki soni buri wese akwiriye kubagira niba ari uguhangana mu magambo murahangana niba ari uguhangana mu bundi buryo ukwiye guhangana njye nasinyiye guhangana muri ubwo niba ari ikosa mwakoze muzaryishutse ariko aho mwagiye kungirira umuyobozi wanyu mukanshyira hariya muri stade mukandahiza buriya mwandahizaga ngo mpangane mbahanganire nubwo bivuze ngo buri wese afite uruhare rwe buri wese afite inshingano ye kuri ibyo ngibyo mu buryo butandukanye ubwo ari bwo bwose bwa bw'inyigisho abantu batanga bwa ibyo gusubizanya n'abakuvuga uko utari yaba n'ibindi bikaze n'ibifite uburemere ibindi bikaze abantu babihangana none se niba uriya wundi we abishaka kubikora mu nyungu ze igihe ndabuzwa n'iki kubikora mu nyungu zanjye niba inyungu ufite ari ugusenya u Rwanda ari ugusenya ibyo twubaka ari byo bituma utinyuka ntabwo ari jye watinya ubirinda rero ntituzagira na rimwe dutakaza umwanya dutakaza n'icyo twavanye hari amasomo n'ibindi mu mateka mabi twagize ibyago ariko twagize n'amasomo dukwiriye kuba twubakiraho byose bikadutera imbaraga kandi twibuka ngo noneho izo mbaraga reka turazikoresha turi no mu murongo w'iby'Imana yaturemeye cyangwa itwifuriza nibyo bya bindi navugaga uyu munsi biguma bigushyiraho bureke ukakwibutsa ngo ariko uribuka Imana ubwo yuruka ufite umuvuduko byinshi bigenda biba byiza ariko wibuke ko ugomba kuguma kubiganisha mu nzira itanyuranya n'ibyo Imana yaturemye twifuriza